Naye nigeze kuyinywa. Tukubwire ikibazo, inaha byarahabaga, abana banywa inzoga, banywa ibyuma, banywa za raki, banywa za nguvu, ariko byaracitse rwose. Nizere ko byacitse. Byaracitse. Mwihamashyi, mwihamashyi. Umva rero mbabwire, sibyo? Intangaha nyine urabona ino televiziyo yacu, igihugu cyose kiba kiyibona, sibyo? Yego. Rero mu ikaze mu mudugudu wa Nyabiteke, akagari ka Rubona. Ntuseke, mwana. Tuje muri ya gahunda bita ya Sura Byaro TV. Amazina yanjye murangi mubajije kumenyera, nitwa Kwizera Eric, banzi ku izina rya Venko. Ariko ahangaha hano nahasanze abaturage neza neza, murabona ko banaberewe, bameze neza cyane. Inahangaha mufite urubyiruko hano mu kagari ka Rubona, ndabeshye? Ntabwo ubeshye. Okay, ahangaha naje nyinyuriyeho nyine nk'umunyamakuru usanzwe, noneho mbajije abaturage, numva abantu barimo baragenda bahwihwisa, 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 baba barambwiye ngo ahangaha niho ngo kuri uno musozi wa hano gutya ngo niho Ngunda ngo yavukiye. Baraza kubibibwirira, bambwiye ngo niho Ngunda yavukiye. Hanyuma rero nkaba naje inahangaha manyuze, nikimara kumva iyo nkuru nahise mvuga ngo kaze mbaze abaturage b'inahangaha n'urubyiruko rw'inahangaha, mbabaze nimba ibyo bintu koko ari ukuri, nimba uyu munsi bibutse umunsi Ngunda yapfiriyeho. Niko bimeze? Niko bimeze rwose. Niko bimeze. Okay. Muko witwa nde? Yitwa Bebe. Witwa? Bebe. Witwa Bebe. Ndumva mufite n'amazina. Wowe witwa nde? Njye wanyita Kadete. Kadete. Wowe? Okay. Inaga noneho kubera kwamamaza Ngunda bahise bakwita Ngunda, kubera kumwamamaza kugira ngo mutazamwibagirwa muri zino karitsiye. Cyane rwose. Ayayayayaya. Waretse. Hanyuma se inaha ngaha sinzi ukuntu, sinzi nimba mwebwe mwagira, urumva, sinzi nimba mwebwe, sinzi ukuntu byagenda. Umva, namwe nimuze baho ngaho. Okay, inaha ngaha ibyo bintu bavuga ni ukuri? Muvuye kwibuka umunsi Ngunda yapfiriyeho? Ngunda tuvuye kumwibuka rwose, yavukiye inaha ngaha, apfira inaha ngaha rwose. Yapfiriye inaha. None se yishwe n'iki? Yishwe n'ibiryo byinshi. N'ibiryo byinshi. Umubada ko mwari muhagaze hariya mugiye guhaha? Wapi, tuvuye kumva amakuru ya Ngunda. Aka ni akana kawe se? Niko ashaka Muretse kwita. kumbangamira. Orumera, nimuhagarare ahangaha namwe tuganire. None se inahangaha ngo uyu munsi ko nabonye mumeze nk'aho muri mu cyunamo, mwaje kwibuka uwo munsi Ngunda yapfiriyeho, ibyo bintu nibyo koko? Yego, ni ukwibuka umunsi Ngunda yapfiriyeho, twari tuvuye kumwibuka. None se mwebwe nimba muzi amateka ya Ngunda, urumva, nimba muzi amateka ya Ngunda, Ngunda yishwe n'iki? Cyokora nanjye kera nigeze kumva bavuga ngo Ngunda ngo ashobore kuba ngo yarariye ngo cyanire, ngo yariye ngo ibidegede byinshi cyane, ngo ageze aho ngaho ngo arahaga ngo Urabizi se? Eh? Ibyo bidegede yabijyanaga n'ibishishwa na fanta byose, agahita amira n'icupa. Ngaho rero. Noneho andi makuru yongera ya Ngunda. Eh. Ngunda tuzi, Ngunda kuba muzi mwese bazi ko Ngunda ari umuntu ukunda kurya cyane. Ngunda ari umuntu wakoraga, yarahingaga, akagaragaza ibikorwa, ariko ukuntu yaryaga yarushaga imirimo yakoze. Ni umuntu waryaga cyane, avuka muri izi Yambika karitsiye. ingofero. Dore murahabona, ni ahangaha Yambika avuka ingofero. rwose. Dore n'iwabo, dore ni hariya, dore n'iriya nzu, nuko nyine. None se n'aka kana kawe karabizi? Yego rwose, njye nzi neza ko Ngunda yaryaga cyane rwose, izo za watermelon, akarenzaho amafanta, amapirimusi, akazajya anabimirana n'amacupa. Rero ibintu byatumye amera gutyo ni ukubera ko yagiraga inda nini cyane bikabije. Umva se indi nkuru. Umva indi nkuru. Igira hino mbwira. Njyewe narabyiboneye, Ngunda ashwanyuka. Ngunda yarashwanyutse, tubona amagi mazima mu nda ye, inda irashwanyuka n'amacupa abantu banyweye. Mukomere mu mashyi, mukomere mu mashyi. Mbabwira n'izindi story twari twarabyibagiwe. Ya bababa, twari twaribagiwe Ngunda, ntituzi ukuntu mu gitondo wa muntu ubika hirya bamwita ngo iki we? Umuhwitu. Umuhwituzi yabyutse avuga ngo turajya kumvaga amakuru, ngo turajya kwibuka Ngunda. Ase Ngunda sha, Ngunda yapfuye kera, turamwibukamo ibi amayina si uko nguko. Ako ni na ngombwa niba yaravukiye muri zino Ntabwo uyu karitsiye. munsi Bambaye noneho ntabwo uyu munsi tugiye duhinga. Njyewe n'umwana wanjye, uyu mwana wanjye ari kujya gukora étude, ntabyo yageze ajya gukora. Umwana wanjye, umbabarire, ariko Ngunda byaba bikenewe. Sumvishe amateka kuri. Ngunda yavuge mu Rwose umva namwumvishaho kurya cyane, ukuntu yahingaga imisozi akayiritagura, ukuntu ibintu byose yabikoraga yihuta, ariko agakunda Ako nanjye ndamutse mperereje neza, urumva naperereza neza uburyo nyine nanjye nagiye numva amakuru ya Ngunda, rimwe na rimwe bagenda babinyigisha mu ishuri, ahantu hose babinyigisha na papa kera nyine na papa wanjye abo ngubu bamajije gusaza, munanyihanganisha. Urumva papa wanjye yajyaga abimbwira, yarambwiye ngo Ngunda yigeze kuritura uruntu rw'urusozi rurariduka. Ibyo bintu inangaha byarahabaye? Ni uwuhe musozi byabaye? Sha, byarabaye, ni umusozi bita Maza. Ku bantu bazi Maza, byarahabaye rwose. Uwo musozi Nkunda arawuritagura neza pe. Urumva? Ngaho rero nguko intangaha, murumva yuko intangaha Ngunda yahakoreye amateka. Intangaha rwose namwe murimo muratureba, murimo muribonera uburyo zino karitsiye, uburyo haje kuba amazu barubatse. Ariko nyine Ngunda nabwo ntabwo twakibagirwa uburyo byaje kumugendekera, kuko aha ngaha hose bagiye bubaka ni mu isambu ya Ngunda. Mbega ku bantu batari bahazi ahantu Ngunda yavukiye, ni aha ngaha mumajije kuhamenya. Dore n'abaturage baho ngaba bamajije kubabwira. Ariko ubundi ntabwo bigeze, ndabona ushabutse cyane. Ubundi bakwita nde? Njye banyita Mama Bebe. Mama Bebe, uyu niwe bita Bebe se? Bite Bebe? Murumva rero yuko intanga ari ibintu biryoshye cyane. None se wowe kukunze ni aka kavura karimo karagwa? Yii. Ni aka kavura. Kanyishe. None se none ureba uyu nguyu warimo aranatikira, uri kuri gutikira. Kumva njyewe nanarwaye malariya, njyana kwa muganga. Umumera amashyi. Ayayayayayaya, sa kamabwiza ukuri, cyokora amajije kubabona uburyo bimeze aha ngaha ni abaturage b'aha ngaha, ndabona ibintu ari munanje, ndabona ari munanje inanga se nta bibazo mufite? Hari ikibazo, ariko hari akantu k'akabazo nkunda kugenda mbwira abantu bose. Urumva muri uyu mudugudu wa Rubona, inanga hari akabazo nkunda kubabaza, kubaza abandi. Nagiye mbabona hirya no hino, ahantu hose nagiye nembera, nababazaga ibibazo bitandukanye, ariko twese tugenda duhurira ku kibazo kimwe, tugenda duhurira ku kibazo wenda cy'inkumi nyine. Urabona iyo umuntu abaye umwangavu aba afite ibintu byinshi bimwiruka na gutya. Muba mwagiye kwiga uburyo amateka ya Ngunda, sibyo? Na inanga n'abantu bajya babasura, basi babwire ku bintu bijyanye n'ubuzima bwanyu, uburyo bwakagombye kugenda. Murabizi noneho ko nta mwana wakagombye kuba yigunze. Nk'inangaha ni ikihe kintu mukora kikabavana mu bwigunge kugira ngo mudahura n'imbogamizi nyine zo kwiheba hakiri kare mu mitima yanyu? Nshaka kumenya, inangaha ntabwo mujya mwigunga? Hari amakaramu Njye mujya mujyamo? Ni akagoroba k'abana. Akagoroba k'abana mujya mukajyamo? Yego rwose. Mukajyamo? Muravugisha ukuri? Turavugisha. Cyane. Noneho ni ibiki mwigiramo muri ako kagoroba k'abana? Wigayo ibintu bijyanye nyine n'ingimbi n'abangavu nyine, utacaranga igisore kikugekane nawe ubyemere. Ni ibyo bintu twigaho. Iyo mwese ari guseka ngaho bijya bimubaho? Hari igihe bimbaho, ariko nyine kubera ko nabyize nkabivamo vuba. Mujya mwiga no kuvuga oya, ariko mujya mwiga no kuvuga oya rwose. Ntabwo inkumi nkawe yakagombye kuvuga ngo urabona nkawe ukuntu umeze, sibyo? Ntabwo wagombye kuvuga ngo umuhungu akubwira ibintu uhite wemera ibintu nk'ibiki. Mujye mwiga kuvuga oya, sibyo? Ngo nimumbwire, sibyo? Intanga y'ibyo bintu bijya bihaba? Birahaba cyane rwose, ariko usanga akenshi na kenshi abakobwa baba babizi. Baba babizi bakabyirengagiza. Cyane. Mama, urabivuga iki? Njyewe icyo mbivugaho ni uko ako kagoroba kagitangira kuba, abakobwa benshi bari gusama inda zitandukanye, ugasanga nk'umukobwa wo kwa Nyirasafari yasamye inda, abakobwa babo bane basama amada. Ariko aho akagoroba k'abana kazi, ndakurahiye, nta mwana ugitwara inda. Yalala. Yee, nanone ikindi kintu ni uko inaha twitejeje imbere. Nkanjye hano ndi umumama, nitwa Mama Bebi. Nk'ubu ngubu mpamvu nari ndi kwihutiraho cyane nuko umpagarikije, nari ngiye kujya gucuruza. Ndi umucuruzi, ncuruza mu kagoroba. Turacuruza rwose, inyanya tuba twadanditse, ibijumba, amateke. Ubu ngubu ibintu byaroroshye kugira ngo abaturage babone uko bataha ku biro. Ibintu biriya by'ibiro birahombesha, ariko duhaha. Duhaha ku mifungo. Ntaribi kambashimire kuri iki kiganiro tugiranye, urumva? Kandi muzaze mukomeza mugende nyine muhaha, mujya muri utwo tugoroba tw'ababyeyi, urumva ko tuba dufite umumaro inaha ngaha, sibyo? Hanyuma rero inaha ngaha mbere y'uko dusoza, sibyo? Nanjye nyine nshaka kugenda nyine mu mujyi wa Kigali, ino nkuru ntaye nkayijyanayo. Noneho inaha ngaha ndagira ngo bibabere isomo, sibyo? Ikintu cyo guha inzoga umwana utaruzuza imyaka y'ubukure kirazira. Ntabwo umwana arereshwa inzoga, sibyo? Muzagende mubibwire. Ndumva ufite ikibazo ngo mbwire. Okay, umwana utari hejuru y'imyaka 18 kugeza umwana utari hejuru y'imyaka 18 ntabwo wemerewe kunywa ibiki? Ibiyobyabwenge. Harimo iki? Itabi, urumogi, inzoga n'ibindi byinshi. Ibyo ngibyo twarabiciye, twarabyamaganye rwose. Muri uyu mudugudu wa Rubavu. Nibicikwe mu Rwanda. Noneho umunyamakuru tubizi ntizitariwe, hari inzoga bita umanirajika. Iyo nzoga iragatsindwa, abana b'inaha barazinywaga, n'uyu dore n'uyu mwana. Barayinywa ijiti igahita imanuka. Ejo hari umukobwa yarayinywe yiyambura imyenda we, ubusa abantu bose baramubona. Nanone Ntabwo nizere ko bitahaba. Nanjye nigeze kuyinywerera. Tukubwire ikibazo, inaha byarahabaga, abana banywa inzoga, banywa ibyuma, banywa za raki, banywa za nguvu, ariko byaracitse rwose. Nizere ko byacitse. Byaracitse. Mwihamashye, mwihamashye. Umva rero mbabwire, sibyo? Nangaha nyine urabona ino televiziyo yacu, igihugu cyose kiba kiyibona, sibyo? Rero mu mwanya wo ngiye kubaha umwanya, buri wese agenda asuhuza umuntu umwe uwo ari cyangwa babiri, uwo ari we wese yagenda asuhuza, simbizi. Okay, duhere kuri Teta. Uyu mwana we bamwita Teta. Bamwita Baby. Baby, bamwita Baby. Okay, Baby, urasuhuza ndi? Basuhuza uwo bita Kadete. Inde? Kadete. Kadete, okay. Ubu ngubu dore arimo arakumva ku mateleviziyo ahantu hose. Wowe urasuhuza nde? Njyewe ndasuhuza papa. Papa? Yes. Mama se kumwibagiwe? Ah, na mama nawe ndamusuhuza ahari, ndanamukumbuye. Mumin, hariya bakwitanye? Banyita Claudette. Wowe se urasuhuza nde? Ndasuhuza shangazi wanjye. Shangazi wawe, yalala. Wowe? Njyewe nanjye nitwa Simba. Njyewe ndumva nasuhuza ababyara banjye baherereye mu mujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali, okay. Wowe bakwita nde? Njyewe nitwa Kadete, nkaba nsuhuza mubyara wanjye uri i Nyamirama witwa Diane na Jacques. Hanyuma rero murabona yuko hano muri gahunda ya Sura Byaro TV habereye akantu gatangaje, kandi abaturage bose murabona ko baba bishimye, bameze neza cyane. Nagira ngo ino gahunda isoreze aha ngaha, kandi turabakunda cyane. Muzakomeze kutwitaho, mujye munakanda twa subscribe, muba mubibona yuko ibintu biba ari mu ntange, abaturage baba bitanze rwose cyane. Hanyuma rero ndagira ngo mbabwire yuko ino gahunda tuzaza tuyikomeza buri wa gatanu. Buri wa gatanu muzaze musura Ibyaro TV, muzaza mubonaho video nshyashya twagiye dusura utugari dutandukanye. Kandi murakoze, ndabashimiye, amen. Ngaha man, nimuze tugere tujye gushutinga, nimuze tugere tujye gushutinga man. None ntabwo twari twabyemeye, uzi twari gushutinga, harakonje, tutarinze indirimbo ya Bwiza na Mico. Ibyo ntabwo byaba. Gori mubatse mugacishe. Iki ni byinshi gushaka ugakwama, gusa njyewe ntihagari iyo byanze bapfusha agataha, sinerene feshe mu rukundo bigenda gifunga agataha, gusa nawe urabizi icyo umutima ushaka umuntu arihagana everyday uba uri busy cyangwa se ntuyabona muramutse umuhaye time ndakwama twapanga, ndamutse muhaye umwanya ugakwepa twashwana, wive everyday ndamutse wive buri munsi kuri job nawe mwanya umunaniro ukamfata, ese ubu twakanje umare babikosora, ese waje tugakina iby'abana mbega ifoto fasha nanjye ni inana wowe inyanga ariko tujyane mu nzu vaye baby nkwereke, ngwino baby nkwereke, reke umundeke umundeke, fata fata baby wisuna ayereka nyerere nyerere umundeke. Wame moja sana nukuri kwima. Twagiye, twagiye ngo twigendere, tugende, tugende, tugende. Inkweto we, manda we.